Naramutse neza abandi muraho, nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu, umwami wacu, umuremyi wacu, kandi akaba byose kuri twebwe abana b'Imana. Abakurikiranye televiziyo abana b'Imana muri iki gitondo, tugiye gusoma amagambo atari menshi cyane. Nkuko bisanzwe dusoma Bibiliya, twihaye intego y'uko tuzaba dusoma Bibiliya tukumva icyo Bibiliya ivuga, aho kugira ngo abantu tugende dukoresha amagambo yacu cyangwa tuvuga ibyo twishakiye, tugomba kureba icyo Bibiliya ivuga. Uyu munsi wa none amagambo ngiye gusoma numvaga cyane cyane areba abahanuzi, abiyita abahanuzi cyangwa abahanuzi muri rusange, ndetse n'abakunda ubuhanuzi by'umwihariko, cyane cyane ubuhanuzi bwo muri iyi minsi, ubuhanuzi bwo kuri social media, ubuhanuzi ubona bugwiriye bubaye bwinshi cyane, aho abahanuzi batangiye nabo ubwabo kuzaza, umwe akaza avuga ko ari umuhanuzi akaza agahanura undi muhanuzi, ukabona barimo baragongana, ukabona barimo baratukana, ukabona barimo barasenyana, ukabona umwe arishimira ibyago by'undi. Nyamara twijye twibuka ko Bibiliya ubutumwa bwiza butwigisha iby'urukundo, uravuga ngo urukundo ntirwishimira ikibi ku bandi. Ukwiriye gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Icyo utifuza ko kikugeraho ntawe akacyifurije mugenzi wawe. Ariko abahanuzi bo kuri social media uyu munsi wa none bajya kubona ukuntu umuntu araje akaza asenya mugenzi we, akaza amuhanurira indwara, akaza amuhanurira urupfu, akaza amuhanurira gufungwa, akaza amuhanurira kubura imbaraga, kubura ubushobozi, gusubira hasi n'ibintu biteye ubwoba. Turebe rero icyo Bibiliya ivuga ku buhanuzi ubundi. Hari umurongo turi buhereho uri muri Luka igice cya 16, umurongo wa 16, tugeze kuwusoma n'ubundi. Yesu avuga ko ubuhanuzi ubundi bwarangiye. Ubuhanuzi n'amategeko byararangiye. Kuko ubuhanuzi bwose ubundi gihe bwabayeho, igihe cy'abahanuzi, abahanuzi baje bakurikira abacamanza mu bwoko bwa Isiraheli, n'abahanuzi kandi baje inshuro nyinshi, icyari kigamije bahanuraga ibyajyaga kuza, bavugaga ibya Yesu wajyaga kuza. Ubuhanuzi bwose bwerekezaga kuri Yesu wajyaga kuza. Bahanurirwaga yuko ibibazo bafite ari bo babyitera, bazatwarwaho iminyago, bazahura n'ingorane zikomeye. Ariko Yeremiya mu gice cya 25 tumaze kuhasoma, yahanuye iby'uwitwaga Shami ari we Yesu Kristo. Rero nyuma ya Yesu Kristo, ubuhanuzi sinzi icyo buza gukora. Ni ubuhanuzi buvuga ikinyine, ni ubuhanuzi buvuga ubusa, nk'uko turimo kubibona uyu munsi wa none. Kuko ubuhanuzi bwararangiye, ni Yesu ubwe wabyivugiye. Kuko Yesu wahanurwaga yaraje ngo yaje mube abe ntibamwemeye. Abo ngabo batamwemeye rero nibo bakihanura. Abo ngabo batamwemeye nibo bacyumva baryohewe n'ubuhanuzi, bagishaka ubuhanuzi. Ariko turebe Bibiliya ngo irimo iravuga iki ku kijyanye n'ubuhanuzi. Luka 16:16 aravuga ngo amategeko n'abahanuzi byabayeho kugeza igihe cya Yohana. Uhereye icyo gihe niho ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwigishirijwe. Umuntu wese arabutwaranira. Abantu bakabaye bari mu nkubiri y'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bwaje. Kandi Yesu avuze ngo
buri hagati muri twe abantu bose bakabaye bashishikajwe no kuvuga iki ngiki no kwamamaza iyi nkuru kubwami bw'Imana bwaje ariko bahugiye mu guhanura ibintu bidafitemwe na kabiri bahugiye mu guhanura ubwabo batukana ubwabo bahanganye ubwabo bapingana nyamara Yesu yarabivuze avuga ko amategeko n'ubuhanuzi n'abahanuzi navuze abahanuzi nuko abahanuzi nyine bajyanye n'ubuhanuzi nuko iyo ngoma y'ubuhanuzi yararangiye byagiye bikurikirana Imana yatangiye ari iyo mu bwoko bwayo bukeye bimika abana bishyira abami nk'uko ngo andi mahanga yose yarabakikije abagira mwibuke amagambo Uwiteka yabwiye Samweli agiye kumuririra ko bashaka umwami Uwiteka yabwiye ngo bemerewe bakorere kuko si wowe banze n'igihe banze banze Uwiteka bashyiraho ubwami nk'uko andi mahanga yose yabikoraga ubwo ngubwo abacamanza bararangiye hazaho rero abahanuzi Uwiteka icyo ashaka kuvugana n'ubwoko bwe akanyura mu kanwa k'abahanuzi umuhanuzi ubundi bisobanura akanwa k'Imana ujye wibaza rero buri abahanuzi twumva niba Imana ishobora gusohora amagambo ameze kuri cyane cyane ko Pawulo yaravuze ngo ubuhanuzi bwaba bwo buramutse busohoye ubusa baduhanuriye bya corona byagenze bite bari hehe ngo baze batubwire abahanuye umwaka w'2020 abahanuye umwaka w'2020 abahanuye ni ukuvuga ngo dukwiriye gushishoza tukareba tukibaza ubuhanuzi bw'uyu munsi wa none bugamije iki bugambiriye iki bumaze iki ku bantuzi budafite icyo bumaze nta n'impamvu yo gutega amatwi je muri Yeremiya igice cya 25 Yeremiya yari arimo kubahanurira ukuntu bazamara imyaka 20 imyaka 70 mu Bakarudaya cyangwa se i Babuloni kubera imyitwarire yabo kubera imico yabo mibi itagize ahatandukaniye cyane n'iy'uyu munsi igihugu cyari cyuzuye ibyaha kugeza hahandi Imana nyine Imana ntabwo ishobora guturana n'ibyaha ntibishoboka kandi Imana ihavuye Satani arinjira nta nari ntashobora kuba hari aho gusa aho Imana ivuye Satani arahari arakaba iyo ugiye mu gice cya 23 niho Yeremiya avuga yabahanuraga ibyo witwa Shami ariwe Yesu Kristo ku murongo wa 7 haravuga ngo Uwiteka aravuga ati dore iminsi izaza ntibazasubira kurahira bati ndahiye Uwiteka Uhoraho wavanye Abisirayeli mu gihugu cya Egipto mbese abantu ntabwo bagisenga cyangwa bakirahira iyi ndahiro kandi Uwiteka aravuze ngo iminsi izaza igihe abantu bazaba batakirahira ngo ndahiye Uwiteka Uhoraho wakuye Abisirayeli wavanye Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa ahubwo bati ndahiye Uwiteka Uhoraho wazamuye urubyaro rw'inzu ya Isirayeli akaruzana aruvanye mu gihugu cy'ikasikazi no mu bihugu byose aho nari narabatatanirije nabo bazatura mu gihugu cyabo bwite ahangaye n'imimo yuko
shami cyangwa Kristo yaramaze kuza niwe wirehereje amahanga yose niwe wazamuye abantu bose niwe wazanye abantu bose abazana mu murwa wera Yerusalemu ariko yo mu byo gumwe tarira yo gutaka kuko hano harimo haravugwamo amahanga yose ya yandi agomba kubwirwa ubutumwa bwiza ababwiye ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana bakabwumva bakoranirizwa kuri Kristo niwe mwami w'ubwami bw'Imana niwe mwami w'ubwoko bw'Imana niwe ucunguye niwe ubutumwa bwiza bakwiriye kubwirwa abantu abataritabira rero cyangwa se abatarayoboka ubwami bwe baracyarimo barirahira kuva mu Egiputa gusa kuva mu Egiputa ntacyo bimaze abavuye mu Egiputa aba bose bashire mu butayu batarashire mu butayu n'ubundi bageze i Kanani barakomeje bakora nk'ibyo andi mahanga yose akora Imana igeze aho ngayirabarika Bibiliya irabivuga inshuro nyinshi Hoba ni cyacyondwe nyine kibera ku ruhu inka yariwe cye Bibiliya ivuga neza yuko kubera ukuntu bimuye Imana kubera ukuntu uno buri bwoko bwa Israheli bwari buteye bidatandukanye n'ibyo turimo kubona uyu munsi by'imihango no guhimbarisha Imana gusa ururimi ariko imitima ngo iri kure Uwiteka ageze ngo arabareka naho ngaha muri iki gice cya bavuga ngo bazatatanira hirya no hino niho hangaha 25 bahanura imyaka 70 bagomba kumara i Babuloni imyaka 70 simpamya abagiye abagarutse sinzi ngo ni bangahe ni bake cyane n'undi ababaga baragomye baragendaga bagaherayo bakagwayo akazagaruka urubyaro rwabo narwo rwaza rugakora nk'ibyo basekuru bakoze bakongera bagasubirayo ha reka twisomere ibijyanye n'abahanuzi rero ku murongo wa 9 aravuga ngo iby'abahanuzi umutima wanjye umenekeyemo amagufwa yanjye yose arajegera meze nk'usinda nk'umuntu wishwe na vino bitewe n'Uwiteka n'amagambo ye yera amagambo y'Uwiteka ageze kuri Yeremiya nuko kuyiyumvise kuko igihugu cyuzuye abasambanyi umuvumo uhateye kuboroga urwuri rwo mu butayu rurumye twabonye ko ubusambanyi igihe cyose uharitse Uwiteka cyangwa igihe cyose ubangikanyije Imana n'ikindi kintu icyo ari cyo cyose byaba ubutunzi byaba inarijye byaba kwiyemera byaba ibiki byose ubarwa nk'umusambanyi kuko dufite umugabo umwe ari we Kristo ikitari Kristo ni ubusambanyi burimo gukora icyo wakwishingikirizaho cyose nubwo yaba ari teolojiya nubwo yaba ari amasengesho kitari Kristo ni uvuga ngo ubuhindutse umusambanyi mu maso y'Imana imigenzereze yabo ni mibi kandi imbaraga zabo sizo gukiranuka kuko umuhanuzi n'umutambyi banduye umuhanuzi n'umutambyi mu gihe cya Yeremiya bari baranduye kuko kwandura kwabo rero nibyo bigira ngo n'ubusambanyi igihugu cyuzuye imiborogo cyuzuye ubusambanyi cyuzuye ibibi cyuzuye ibizira nk'ibyo tubona uyu munsi wa none nyamara tubona abantu birwo bavuga yuko ari abakozi b'Imana ari abahanuzi ari intumwa za Kristo ari dutekereze kabiri nicyo gituma guhera ku murongo 11 ngo ni ukuri mu nzu yanjye nabonyemo ibyo bakiranirwaho mu nzu ye mu mibiri yabo kuko inzu y'Uwiteka nitwe ngoro za Nyagasani nitwe nsengero z'umwuka wera rero
bo abangaba bari bamenyereye gutunganya iby'inyuma nkuko abenshi bahirimbana gutunganya iby'inyuma ariko Uwiteka areba ibiri imbere nicyo gituma inzira yabo izababera nk'ubunyereri mu mwijima bazayisunikirwamo bagwe kuko nzabateza ibyago mu mwaka bazagendererwamo ni ku Uwiteka avuga niki ni abahanuzi n'abatambyi ni ku Uwiteka avuga abari ku rwego rw'ubutambyi abari ku rwego rw'ubahanuzi aya magambo arababwira ariko noneho arabwirwa n'ababakunda rubanda nyamwinshi babari inyuma bumva babagwa inyuma kubera amagambo meza bababwira kubera irari ry'imitima yabo ridashaka kumva ukuri ahubwo rishaka kubona ibyo rirarikiye bose bazagendera hamwe utibaza yuko iyo bahanurirwaga kujyanwaho iminyago n'abaturage n'abana n'amatungo byose byaragendaga nabonye ubupfapfa ku bahanuzi b'i Samariya uko bahanuriraga mu izina rya Bali bakayobya ubwoko bwanjye Isirayeli no ku bahanuzi b'i Yerusalemu nababonyeho ibibi bishishana basambana bagendera mu binyoma kandi bakomeza amaboko y'inkozi z'ibibi kugira ngo hatagira uva mu byaha bye bose bambereye nk'i Sodomu n'abahatuye nk'i Gomora abahanuzi baba b'i Samariya abapagani baba b'i Yerusalemu ahitirwa Imana ntawe ubwikera kabiri bose Uwiteka avuze yuko bamubereye nk'i Sodomu abahatuye cyangwa se ababakurikira ababayoboka bakaba baramubereye nk'i Gomora kandi koko umwe ruturutse bukuru ukwira hose aba ngaba abatambyi n'abahanuzi nibo bakagombye kuba icyitegererezo nibo bakagombye kuyobora abantu ku Mana none ibibi byose nibo bibarizwaho okay dukomeze nicyo gituma Uwiteka nyiringabo avuga ibyo abahanuzi atya ati dore ngiye kubagaburira uburozi bwitwa akusinto mbanyweshe amazi akarishye kuko abahanuzi b'i Yerusalemu ari bo baturutsweho kutubaha Imana bigakwira igihugu cyose mu butumwa bwiza batwereka yuko hari aho bavuga ngo izina ry'Uwiteka rituko mu mahanga kubera mwe abiyitirira izina ry'Imana cyangwa se abiyitirira izina ry'Imana izina ry'Uwiteka rituko mu mahanga kubera mwe ibi ngibi rero njye gukoresha ya mvugo yo mu idini ngo umutima w'Imana urashenguka ntabwo umutima w'Imana ushenguka kuko Imana ntigira amarangamutima ibiba umuntu akora biramugaruka icyo umuntu abiba n'icyo asarura ibyago biri mu isi ibyago abantu bafite ibyishe hafi ijana ku ijana nibo babyitera kubwo kwanga kumvira Imana hano rero Uwiteka nawe ati ngiye kubakorera ibi byose kuko abantu b'i Yerusalemu bagaragaye no kutubaha Imana bigakwira igihugu cyose hano havuzwa b'i Samariya n'ab'i Yerusalemu ariko havuzwa ibibazo bigiye kugera kuba Uwiteka yitaye cyane kuba b'i Yerusalemu abitirirwa Imana bariya bakora ubupfumu tava bari bakora ubupfumu nabo ni ikibazo ariko ntabwo ari ikibazo cyane nk'ab'i Yerusalemu
ariko abahanuzi bitirindwa imana uyu munsi wa none bahanganye n'abakora ubupfumu ku buryo barimo baraterana amagambo umwe agahanurira undi babaye bamwe uko niko Uwiteka Nyiringabo avuga ati ntimukumvira amagambo abahanuzi bahanurira babigisha ibitagira umumaro bavuga ibyo beretswe bihimbwe n'imitima yabo bitavuye ku kanwa bitavuye mu kanwa k'Uwiteka bahora babwira abansuzugura bati Uwiteka yavuze ngo bahora babwira abansuzugura bati ubundi umuntu usuzugura Uwiteka yagahanuriwe iki Imana ifitanye gahunda ki nawe abantu bakiri mu bwami bwa Satani bahora babwira abansuzugura bati Uwiteka yavuze ngo muzagira amahoro nyamara Bibiliya iravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha ibi bibera mu isi ibi bibera muri sosiyete tubamo biragaragara ntabwo bisaba umwuka wera kugira ngo abantu babibone biragaragara birigaragaza nyamara abo ngabo bagahaguruka bati Uwiteka aravuze avuze gutya na gutya avuze amahoro kubera ko mwagize gutya na gutya ariko mwagize gutya aho mutuye mwahabereye umucyo cyangwa mu mwijima mwaheza mugahanurirwa ibyiza baba babeshya ariko namwe muribeshya cyane kuko Bibiliya iravuga ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni ku Uwiteka avuga abenshi baratengamaye baturije mu byaha nyuma bagahanurirwa amahoro nabo bahanuzi b'ibinyoma Uwiteka arimo ababwira aratubwira ngo abo bantu nimukabatega amatwi n'umuntu wese ugendana umutima unangiye baramubwira bati nta kibi kizakubaho kwinangira ni ukwinangira ku butumwa bwiza kutemera iby'urupfu rwa Kristo kutemera iby'igitambo cya Kristo kutemera iby'ubwami bw'Imana bwaje ukwirirwa wigisha ibindi nubwo wabyitirira Imana ni ukwinangira umutima ntabwo ukwiriye kubwirwa ko nta kibazo ikibazo kirahari kuko umucyo waje mu isi abantu banga umucyo bigumira mu mwijima ubugingo bwaje mu isi abantu banga ubugingo bigumira mu rupfu ubwami bw'Imana bwaraje ariko abantu bakomeje gutwarwa n'ubwami bwa Satani kubera iby'imitima yabo irarikira irarikiye ubutunzi irarikiye bya bindi byose bidafite umumaro Pawulo agereranya na mase nta mumaro bifite ubwami bw'Imana ninde wari mu nama z'Uwiteka kugira ngo yumve kandi amenye ijambo rye ninde witaye ku ijambo rye akaryumva dore umugaragu w'Uwiteka ari wo mujinya we uraje nukuri ni umuyaga w'ishuheri uri mu mugaru ugiye kugwa ku mitwe y'abanyabyaha icyo ni cyo cyagombye kubwirwa abanyabyaha ntabwo akomeye guhanurirwa amahoro abanyabyaha ntabwo akwiriye guhanurirwa ibyiza cyangwa guhanurirwa yuko ngo nta kibazo iki nyivuge neza abanyabyaha ntabwo ari babandi batameze ukumeze umuntu wese utishingikiriza ku gitambo cya Kristo utishingikiriza kuri Kristo wenyine gukiranuka kwacu musome hejuru ku murongo wa gatandatu umurongo uheruka bavuga ibyashamira kuvuga ngo azi ngo Uwiteka gukiranuka kwacu murongo wa gatandatu turavuga ngo mu gihe cye Yuda azakizwa kandi Israheli azibera amahoro iri ni ryo zina rya shami rizitwa Uwiteka gukiranuka kwacu
abantu bafite gukiranukwa kundi kutari Yesu Kristo. Hano Yeremiya ku murongo wa gatatu mu iki gice turimo gusoma ari ahantu yaravuga ngo azitwa Uwiteka gukiranuka kwacu. Uwiteka ahindutse gukiranuka kwacu binyuze muri Kristo Yesu. Yesu no gukiranuka kwacu. Kwa gukiranuka kundi guturuka mu byo dukora, mu byo twizera, mu byo twemera, mu byo tubiya na amanjwe. Ni inyigisho z'abantu. Abo ngabo rero ni abanyabyaha. Hanga hatagira uwumva yuko n'ubundi ngo ariko ngo turababwira. Tubwira abantu bambaye amajipo, tubwira abantu bafite imisatsi imeze gutya. Tubwira abantu bakinywa inzoga, tubwira abantu bakikoya. Umuntu wese utambaye ku gukiranuka ari we Kristo. Ugifite ukirata imirimo ye bwite. Ukirata ingeso ze cyangwa ibyo akora. Ni umunyabyaha akwiriye kubwirwa aya magambo. Yuko nta cyiza. Umuyaguraje, ishuheriraje, umugaruraje, byose ngo gwe hejuru. Dore umugaragu umugaragu w'Uwiteka ku murongo wa 19 twawurangije uburakari bw'Uwiteka ntibuzigarura keretse amaze gusohoza imigambi y'umutima we mu minsi y'iherezo nibwo muzabimenya neza abahanuzi sije wabatumye Uwiteka nongera wisubiyemo abo bahanuzi sije wabatumye ariko barihuse ngo ntawihuta nk'uwayobye barihuse sinavuganye nabo ariko barahanumiye ariko iyo baba barahagaze mu nama zanjye barumvishije ubwoko bwanjye amagambo yanjye bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi. Uwiteka arabaza ati mbese mwibwira ko ndi Imana yo hafi gusa, ntari n'Imana ya hose na kure. Hari uwabasha kugihisha ahiherereye simubone. Niko Uwiteka abaza, sijye ukwiriye ijuru n'isi. Ijuru ni akwiriye ijuru n'isi, ariko iyo bamusenga nk'uri mu ijuru gusa bo bakibera mu isi, uzo bavuga ngo manuka, ngo manuka, turagusaba kumanuka. No, turi kumwe. Hello, Uwiteka ati nijye ukwiriye ijuru n'isi. Ariko abandi bati Imana yibera mu ijuru. Turakumanura. Namanura Imana gute? Aha. Numvise ibyo abahanuzi bavuze bahanurira ibinyoma mu izina ryanjye ngo nareretswe. Ibyo bizahereza he kuba mu mitima y'abahanuzi bahanura ibinyoma? Abahanuzi bahanura ibinyoma, abahanuzi bahanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya. Bigira inama yo kumpuza abantu banjye izina ryanjye. Urumva icyo ubuhanuzi ugamije? Ni uguhuza abantu izina ry'Uwiteka. Kuko iyo baguhanuriye ibintu, number one, ibyo baguhanuriye ntibibi. Wibaza yuko, kuko babivuze mu izina ry'Uwiteka, wibaza yuko Uwiteka hari ikibazo afitanye nawe cyangwa se atari seriye. Icya kabiri, iyo baguhanuriye ibintu utari bushobore gusporuta, biravuga ngo ntabwo Imana yakwemera ko hari ikigeragezo cyakugera udashobora kwihanganira. None umuhanuzi aratumbuka hariya akaza akavuga ko akaguhanurira ibintu udashobora gusporuta, ugahita ubona Imana ko ari mbi. Hari benshi babayeho mu bwihebe kubera ibyo bahanurira. Ariko Imana ni umubyeyi wacu.
Imana ntago yakwishimira ibibi kuri twe. Ntibishoboka. Oya, ntibishoboka. Niba turi abana bayo ikaba Imana yacu, ikaba umubyeyi wacu, ntabwo biriya bintu abahanuzi batubwira ntabwo ari byo. Kandi twarabibonye. Musa ntabwo Imana iturinze. Imana iraturinze kandi izakomeza iturinde. Abayizera abana b'Imana Satani nubwo yakora iki, nubwo yakora iki, nubwo yazana ibiri hanyuma ya corona kandi azabikora. Ariko dukomeza kurindirwa mu buntu bw'Imana atari uko twahanuriwe, atari uko twakoze bya bindi baza batubwira ngo nimugire gutya. Muhinde mba risiga masa. Ibya bindi nyine byuhiriye mu nzu utabura hapfunda imitwe. Ubu ngubu Imana iturinze kubera ko twakoze bya bindi abahanuzi batubwiye. Korona igitangira. Ntabwo ari byo. Imana izakomeza uturinde. Ariko simvuga ibyo ngibyo ngo mwumve yuko ari ukurindwa. Tugomba natwe kwirinda tugakora ibyo dukwiriye kuba dukora. Binyuranye n'abo bahanuzi aza akavuga ngo Uwiteka azamurinda. Gerageza akanga kubahiriza ingamba ziriho, akanga kumvira leta. Ni ibibazo. Hari henshi muri twakagombye kuba tubarebera. Niba umuntu avuga yuko avugirwamo n'Imana cyangwa akoreshwa n'Imana yakagombye kuba intangarugero mu byo muri byose. Muri byose yakabaye kuba ari we ntangarugero bandebereho aho atuye, mu mico no mu myifatire, mu byo akora. Ariko nibo ba mbere bajya hariya bati Imana twebwe itubujije kwambara agapfukamunwa. Imana twebwe itubujije. Ubutegetsi bwose bushyirwaho n'Imana niko Bibiliya ivuga. Dukwiye kumvira abadutegeka. Uwiteka arimo aribaza ngo ibyo ngibyo bizahereza hehe? Ibyo ngibyo bizahereza hehe? Abahanuzi bahanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya. Bigira inama yo kumpuza abantu banjye, izina ryanjye. Barotorera umuntu wese mugenzi we ibyo beretswe mu nzozi. Kuko basekuruza babo, nk'uko basekuruza babo bahugijwe izina ryanjye na Bali. Aho bahanuzi noneho bagereranyijwe na Bali. Kigirwamana. Umuhanuzi ufite icyo yarose ntakirotore, kandi n'ufite ijambo ryanjye arivuge ibinyakuri. Ufite ibyo yarose yibirotora. Ufite ijambo ry'Uwiteka nabivuge mu bunyakuri. Yigira ibindi bintu arenzaho. Umurama uhuriye he n'ingano? Bagereranyijwe n'ingano nanone. Bagereranyijwe n'umurama. Umurama uhuriye n'ingano? Niko Uwiteka abaza. Kandi Uwiteka arabaza ati, mbese ijambo ryanjye ntirimeze nk'umuriro cyangwa nk'inyundo imenagura urutare? Ubundi ijambo ry'Uwiteka ni Kristo. Ijambo ry'Uwiteka ni Kristo. Nta kindi kintu cyagombye gusohoka mu kanwa k'abana b'Imana ni Kristo. Ni ukuvuga Kristo kandi Kristo wenyine. Kuko niwe nyundo hano Uwiteka amujyanije ngo ni inyundo imenagura urutare. Abo iryo buye ryagwiriye ryagize gute? Ryabahinduye gute? Ababisomye. Ariko hari abarisitaraho. Hari abarisitaraho bakibaza ko bahuye n'ibuye, bakikomereza bakagenda, bakaguma mu bibi byabo. Bakagenda bavuga Yesu gusa basitayeho. Ariko ntabwo dusabwa gusitara kuri iryo buye, ahubwo turasabwa ko iyi nyundo itumenagura, ikaturangiza, ikadukuraho. Mwibuke rya buye ryo muri Daniyeli.
ritarambuwe n'ibiganza by'umuntu mbese iryo buye ryaraje cyangwa rizaza iryo buye ryaraje ariko abantu barakibereye mu migani y'uko rizaza iryo buye ryaraje ni Kristo Kristo yaraje ariko ngo yaje mube abe ntibamwemera nicyo gituma mpagurukiye abahanuzi bibana amagambo yanjye umuntu wese yiba mugenzi we niko Uwiteka avuga nuvuga ngo umuntu akagira gutya kumva umuntu avuze ikintu nawe akirukanka akajya kukivuga mu buryo bwe genda uwa mbere yatumwe n'Imana sibyo muri icyo gihe nyine cya uwa mbere atumwe n'Imana mu gihe cyacu twebwe nta buhanuzi buhari ntabwo kitsura murongo ni mu gusiba Luka 16:16 cyo gituma mpagurukiye abahanuzi bibana amagambo yanjye umuntu wese yiba mugenzi we niko Uwiteka avuga dore mpagurukiye abahanuzi bahimbisha indimi zabo bati yaravuze dore mpagurukiye abahanuzi abahanura iby'inzozi by'ibinyoma niko Uwiteka avuga bakabyamamaza kandi bakayobesha ubwoko bwanjye ibyo binyoma byabo no kwirarira kwabo kubusa nyamara sinabatumye sinabategetse kandi ntacyo bamariye rwose ubu bwoko cyangwa ntacyo bamariye rwose ubu bwoko niko Uwiteka avuga mu gihe cya Yeremiya nibwo aya magambo yavugwaga ariko mu gihe cyacu Yesu ati amategeko n'ubuhanuzi n'abahanuzi byararangiye baduhanurira iki se ubundi abangaba bahanuraga ibyenda kuza rero Yeremiya yari amaze guhanura Kristo wajyaga kuza Uwiteka gukiranuka kwacu inyundo imenagura urutare hari abantu bakomeje kuba urutare rero batarahura n'iyo nyundo bahanura iki umuntu akajya guhanura akabanza akivuga ibibi akavuga ibintu yanyuzemo yakoze amahano kandi ubwo arimo arahanurira abandi yuko Uwiteka aje kubagirira nabi urumva kandi wese wowe kuki atakugiriye nabi cyagiye wari ukiri muri ibyo ngibyo ubanza ukavuga ni uko ubu bwoko cyangwa umuhanuzi cyangwa umutambyi nibakubaza bati ibyo Uwiteka yahanuye ni ibiki uzabasubiza uti buhanuzi iki nzabaca niko Uwiteka avuga Yeremiya Uwiteka aramubwira ngo ntihagire ukubaza ngo Uwiteka yavuze ngo icyo mubwira ngo buhanuzi iki hano ubuhanuzi bwe bwateye Imana isesemi ku buryo ataragikeneye kumva abantu bitwa abahanuzi mu gihe cya Yeremiya turacyahanurirwa uzabasubiza uti buhanuzi iki nzabaca niko Uwiteka avuga niyo magambo akwiriye kubwirwa abanyabyaha abanyabyaha dukwiriye kubashimashima abinangiye imitima ntidukwiriye kubahanurira ibyiza bakwiriye kubwirwa aya magambo ko Uwiteka azabaca yarabaciye deja hano ni mu gihe cya Yeremiya nyuma y'umusaraba abantu banze kwizera iby'umusaraba wa Kristo kwirata Kristo gukiranuka kwacu baraciwe mu maso y'Imana ni ibicibwa nawe umuhanuzi n'umutambyi na rubanda bavuga bati byahanuwe n'Uwiteka uwo muntu nzamuhanana n'inzu ye
nawe nawe umuhanuzi n'umutambyi na rubanda bavuga bati byahanuwe n'Uwiteka uwo muntu nzamuhanana n'inzu ye. Uko niko umuntu wese azabaza mugenzi we, umuntu wese n'uwo bava indimwe ati Uwiteka yagushubije iki, ati Uwiteka yavuze iki. Ntabwo muzongera kuvuga ibyahanuwe n'Uwiteka ukundi, kuko ijambo umuntu wese yihimbiye ari ryo azahanura. Urumvaho ubuhanuzi bw'ibinyoma buturuka cyangwa bw'ibihimbano. Uwiteka yaravuze ku murongo wa 36, ntabwo muzongera kuvuga ibyahanuwe n'Uwiteka ukundi. Uyu murongo uruzanya nondo wo muri 16:16 ruka, ntabwo muzongera kuvuga ibyahanuwe ukundi n'Uwiteka ukundi, kuko ijambo umuntu wese yihimbiye ari ryo azahanura, kuko mwagoretse amagambo y'Imana ihoraho y'Uwiteka Nyiringabo Imana yacu. Uko aba ariko uzabaza umuhanuzi uti wowe se Uwiteka yagushubije iki, uti Uwiteka yavuze iki. Ariko nimuvuga muti ni ibyahanuwe n'Uwiteka, nicyo gituma Uwiteka avuga atya ati kuko muvuze iri jambo muti ni ibyahanuwe n'Uwiteka kandi narabatumyeho nti ntimuzavuge yuko ari ibyahanuwe n'Uwiteka, nuko dore nzabibagirwa rwose kandi nzabaca nce n'umurwa nari narabahaye narabahanye na basokuruza ngo mumve imbere, kandi nzabazanira kumwara kw'iteka ryose no gukorwa n'isoni bihoraho ndetse kutazibagirana. Mureka turebe magambo ya nyuma, banza byabaye birebire ariko byari ngombwa. Yeremiya 5:13, turangirize kuri iki ngiki. Bibiliya iravuga iki ku bahanuzi, abatambyi, ubuhanuzi, abakunda ubuhanuzi? Irimo irababwira iki? Ariko ubundi waba uri umunyabinyoma nawe ubyiyiziho, ubundi ukibaza yuko ubuhanuzi bwakuza hari ubuwe butari ubwo kuguhanurira ibinyoma, ubundi waba uri umunyabibi nawe ubyiyiziho ahize ugahanurirwa ibyiza? No. 13, igice cya 5, 13, haravuga ngo kandi banze uwite, 12, kandi banze Uwiteka baramuhakana ngo siwe kandi nta n'ibyago bizatugeraho ndetse nta nkota cyangwa inzara tuzabona. 13, rebe babahanuzi bazahinduka umuyaga, nta jambo ry'ubuhanuzi bafite, ibyo bahanuye nibo bizabaho. Bahanuzi ibyo muhanura Bibiliya yavuze ko ari mwe bizabaho, ibyo mwirwo muhanurira abandi ni mwe bizabaho. Luka 16:16, Yeremiya 33:36, guhanura mu izina ry'Uwiteka byararangiye. Tukwiriye kuba tuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana, ubutumwa bwiza bwa Kristo. Imana tugire neza iduhe kumva icyo ivuganira natwe muri Bibiliya. Imana ibahe umugisha, mwese bande namwe uyu munsi wose ndetse n'iminsi yindi izaza. Abadivantiste, isabato nziza, wabere umunsi w'umunezero. Amena.